Mu rw'imbi. Ntabwo ari ibyo gusa, umwanzi wanga umunyarwandakazi aragahekenya ingufuri. Abanyamisi, abanyabuhanga, guhekenya ingufuri. Aragahekenya amabuye ubwo. Oh, yarakabwera bwera uwanga u Rwanda. Ntakarwanga shenge. Uwanga u Rwanda arakabwera bwera, arakagenda abone. Arakagenda abone, n'ubundi azabona. Ariko uwanga u Rwanda aba yanga n'inka di. Ibaze wanze amata. Wanze amata, uba ugiye gupfa. U Rwanda. Nta nubwo uba ugiye gupfa, uba ugiye gukinduka. Erega inka zigaragaza ubukungu bw'igihugu. Mu muco wa kera ubundi tuzi ko umukire yabaga afite inka. Amashyo, gira abanyarwanda bagasuzanya ati: "Gira amashyo." Amashyongore. Gira umugore, gira abana. Ndamushimye, ubwo wagira ngo mubwire ngo ndamukugize. Kandi Simukugize. Inkuba ngenzi yawe ntabwo. Buri inkuba ngenzi yanjye shaho, nakubonye. Ntabwo inkuba ebyiri zahura zakubakubana, ntabwo byavamo. Twakubakubana erega, bagira utaha inzovu ebyiri zirwaniye. Ibyatsi biraharenganira. Wabimenye, kora mu nganzo ukabyara. Amata y'ababyeyi urayasize, wemeye gukamisha, dore uduhaye umwaka nyamibwa we, amatage n'irungu wakusutiteshwa n'abakubya y'ukundwa n'indahemuka basaza bawe, urabe hose nyamibwa. 350, 350. Ibihe byiza abanyarwanda, abanyarwandakazi, abanyarwanda bari mu mahanga, ahantu hose hose. Narababwiye ngo turi igihugu gishingiye ku muco, turi u Rwanda rwubakiye ku muco, kandi umuco wacu uzasigasirwa n'abakiri bato kugira ngo utazacuya. Umuco wacu ntugacike, ntugacuye abanyarwanda. Uyu munsi rero nakiye abajeni batoya ariko bafite impano yo gusigasira umuco nyarwanda. Ndabona umusaza ubanza avugira inka, ntabwo mbizi, ndaza kumenya ibyo ari byo. Ndabona umunyarwandakazi wuje ubunyarwandakazi, inseko nziza, hehe, inseko nziza izira mbereka ikiro cyo rwose umuco ari nawo. Reka duhere ku nkuba hano cyane. Nta wibeshya, nta nkoko kazibika isake ihari. Kaduhere kuri uyu muntu ugaragara nk'umusaza w'umutahira, ivuga bya kinyarwanda. Yego, ubundi mu Rwanda rwo hambere tuzi ko nta nkoko ibika isake ihari, ariko shenge reka tubanze turirimbire uwo mugeni w'i Rwagasabo. Kora mu nganzo ukabyara. Amata y'ababyeyi urayasize, wemeye gukamisha, dore uduhaye umwaka nyamibwa we, amatage n'irungu wakusutiteshwa n'abakubya y'ukundwa n'indahemuka basaza bawe, urabe hose nyamibwa, tuzahora tugusura. Urabe nyamibwa ikeye, mwiza uduteye irungu, nyirabayazana ninde ugukuye mu rungano? Urabe nyamibwa ikeye, mwiza uduteye irungu, nyirabayazana ninde ugukuye. Erega aririmbira abageni shenge kuko yababayemo, nanjye ndirimbira inka kuko nazibayemo. Urazivugira. Ndazivugira akazuba kabyara. Uri intore cyane. Ntawe uriyindi, erega ngiyo sindi ruragura amayogi. Yeee, erega ngiyo inyambo zirashotse, maze rero nazo abo baturuka iya mihanga baraje bazikura mu zindi, barayishoye, bazijyanye mu isoko. Erega shenge zigeze bazigereka 2 na 500, nazo ziyabonye zirayamagarama, ziragaruka, zigeze imuhira. Abo b'imahanga ati: "Izi nka zaryoha ku mushito." Nanjye ndabareba, ndabagaramanira, ariko urabeshya, iyi ntiyaryoha ku mushito, ahubwo yaryoshya ikivuguto. Yanze gukamirwa mu bigunda, ibishihira bikatira ngo ibyo bihuru bitazayirongoroka. Ni inyambo y'i Rwagasabo. Maze rero izabo bakambwe bari aho bati: "Si ubundi ako kana ni kandi?" Reka turumva kivuga, karivovota kurusha intare. Niho yashatse indakana. Erega ubundi njye ndi inkuba inkubaganyi zitirahira, ndi inkotanyi ntarama bizihiwe. He, uzi umubisha wanyihaye? Naramucuritse, ndamucurukura, mucurika acurukuka acira amaraso. Erega nabatako kana ndakaruzi. Nise ubwo akana ni nde? Erega se akana ni ishyano, ntihave winyicira izina. Sindi ishyano, ndi rwesa, ndi rwesa inkuba zirwa Gasabo. Baterega ngizi nyambo. Maze rero mubyeyi, nanjye ndi umwe mu bavukanye na Yezu, twararagiranye. Baravuga ati: "Si iyo mfura y'ubumwe kwa Nyagasani ni iyihe?" Bati: "Singa iyi iratambutse, nyimanura ku musozi barebe." Uwo muvandimwe mbona ashoye inama, abonamo n'iyo nyambo. Bati: "Ndakuzurita, ngaho manuka nayo yiha izina." Ndamubwira ati: "Ubwo nsize amavuta y'ubutorwe, reka nyisige, reka nyite, nyisige basigare basiganuza." Mba ndatangiye n'urutagabizwa iminega, inkuba zirasa mu bihogo, rwa mugabo nyirigira imbizi isanganizwa ingoma n'umugabo w'Iruyumba, ikisesura imbibi, ikaba umariza y'impeta, igasa n'inyamibwa rwema, ikitwa nyirazo rwose, akaba ari itegeko ingeri impinga zambariramo. Erega na nyamusozi ihagera. Maze rero mubyeyi, nimba wumva wishimye, nkorera kuyibona, uyimera umugisha, urakabyara inyambo nzaragira zitazarwara uburenge. Isura rati yihe wangeri. Urabeho nyamibwa ikeye, uwo mwisudutse irungu, nyirabayazana ninde ugukuye mu rungano? Nyirabayazana ninde ugukuye mu rungano? Yeee, mpingutse mu muryango, ndamureba, ndamubaza ni se: "Shenge, ko ibitugu byawe byahetse inyambo, ubwo urumva byatwara umugeni?" Ni hoya, ntibyatwara umugeni. Enerega ibitugu byanjye byahetse n'iz'i Rwagasabo, biheka inzoga zijya ibwami, gutwara umugeni ujya iwacu byatunanira. Ndamubaza ni se: "Uwo mukobwa tubahaye muzamumaza iki?" Nitwe tuzamurinda inkoko, ahubwo tumuhate inkoko, tuzamurinda jido, tumuhate nido. Nise shenge, izo nido uburozi muzanye iwacu i Rwagasabo nubwo kumara iki? Nirega si uburozi, ni amata y'i Rwagasabo. Ese izo nyambo waba uzizi zikamwa nido? He. Naramurebye, ndaseka, ndamubwira ni ngaho nimumujyane. Ese muze hari icyo wongeraho? Erega ibyo birahagije, twarabanye kuva kera, n'abageni turababahaye, turabakunze. Nihishe mu mahema y'umukunzi wanjye, ateye ubwoba nk'igitera cy'ingabo, inyamibwa iruta n'inzovu, bwisho bwanjye nzamugwa inyuma, umutapu wa mu biti byo mu ishyamba, ni ku mukunzi wanjye ameze mu bandi, nicaye mu gicucu cyenezerewe, amatunda. Ye ni urabeho nyamibwa ikeye, uwo mwiza uduteye irungu, nyirabayazana ninde ugukuye mu rungano? Nyirabayazana ninde ugukuye mu rungano? Ye, mpingutse mu muryango ndamureba, ndamubaza ni se shenge ko ibitugu byawe byahetse inyambo, ubwo urumva byatwara umugeni? Ni hoya, ntibyatwara umugeni. Enerega ibitugu byanjye byahetse n'iz'i Rwagasabo, ruheka inzoga zijya ibwami, gutwara umugeni ujya iwacu byatunanira. Ndamubaza ni se uwo mukobwa tubahaye muzamumaza iki? Nitwe tuzamurinda inkoko ahubwo tumuhate inkoko, tuzamurinda jido tumuhate nido. Ni se shenge izo nido uburozi muzanye iwacu i Rwagasabo nubwo kumara iki? Nirega si uburozi, ni amata y'i Rwagasabo. Ese izo nyambo waba uzizi zikamwa nido? He. Naramurebye ndaseka, ndamubwira nti ngaho nimumujyane. Ese muze hari icyo wongeraho? Erega ibyo birahagije, twarabanye kuva kera, n'abageni turababahaye, turabakunze. Nihishe mu mahema y'umukunzi wanjye, ateye ubwoba nk'igitera cy'ingabo, inyamibwa iruta n'inzovu, bwisho bwanjye nzamugwa inyuma, umutapo wo mu biti byo mu ishyamba, ni ku mukunzi wanjye ameze mu bandi, nicaye mu gicucu cye nezerewe, amatunda yararyoheye, ye nimundeke mbabyinire, ye amatunda yararyoheye. Abanyarwanda, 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 mbega impano! Ariko reka ngire ntyambabazi, numvishe mwikora mu mitana mwivugira abatanazi, numva muririmbira amageni, ariko ntabwo namenye ngo uwaririmbiye umugeni ninde, uwavugiye inka ninde. Numvishe azitaka iz'i Rwanda inyambo, ati nzamuha, tuzamuha indi nkokora, tumuha inkoko, ariko ntabwo namenye ngo ninde uza umuntu watatse uyu mukobwa agataka inyambo z'u Rwanda ninde? Nk'uko twabivuze ubundi turi inkuba z'i Rwagasabo, dore ngizi inkoni twarazwe n'abakurambere. Erega ubundi turi inkuba inkubaganyi zitirahira, mwene Nkotanyi wakotaniye u Rwanda gutura. Baza mushiki wanjye, ubundi wowe urinde? Amazina ni Ishimwe Joseline, ni umukobwa utatse ubwiza, uririmbira abageni. Ye, araririmba, ntaririmba arahogoza, nahogoza nawe ubwo arahogora. Muri make ni ihoho. Ni ihoho, ariko nimwumve ihoho zino zitwara imicanga, Abanyarwanda tuzi ngo ni ibikamyo. Ni ihoho ryahogoje amahanga yose. Ni ihoho ryaduhogoje. Ibyo ntibyamugoza, ni mushiki wanjye akaba mushiki wawe, ni ihoho ryahogoje abanyamahanga. Gira uti u Rwanda rugira Imana. Umwanzi ukwanga arakameza urwiri mu rwina. Ntabwo ari ibyo gusa, umwanzi wanga umunyarwandakazi aragahekenya ingufuri. Uzanyemo isobanyabuhanga, guhekenya ingufuri, aragahekenya amabuye ubwo. Oh, yarakabwera bwera. Uwanga u Rwanda ntakarwange shenge. Uwanga u Rwanda arakabwera bwera, arakagenda abone. Arakagenda abone, n'ubundi azabona. Ariko uwanga u Rwanda aba yanga n'inka di. Ibaze wanze amata. Wanze amata, uba ugiye gupfa. Mu Rwanda Nta nubwo uba ugiye gupfa, uba ugiye gukinduka. Erega inka zigaragaza ubukungu bw'igihugu. Mu muco wa kera ubundi tuzi ko umukire yabaga afite inka. Amashyo, gira Abanyarwanda bagasuzanya ati gira amashyo. Amashyongore. Gira umugore. Igira abana. Ndamushimye, ubwo wagira ngo mubwire ngo ndamukugize. Kandi Simukugize. Inkuba ngenzi yawe ntabwo. Buri ngenzi yanjye shaho, nakubonye. Ntabwo inkuba ebyiri zahura zakubakubana, ntabwo byavamo. Twakubakubana erega, bagira utaho inzovu ebyiri zirwaniye. Ibyatsi biraharenganira. Wabimenye, u Rwanda ni igihugu. U Rwanda ruzira, u Rwanda gira uti: u Rwanda ruzira, rugira Imana. Bituvugire. U Rwanda rugira umwaga, u Rwanda ruzira umwaga. U Rwanda rugira Imana. U Rwanda si akadomo, u Rwanda ni igihugu. U Rwanda, Rwanda, nanjye nkagira nti: nzafasha u Rwanda kwanda. Sinzatuma rugira umwana. Niyo mpamvu nitwa Ngate w'u Rwanda. Natwe twitwa Mana. Ujye wongeraho Rwanda. Rwanda rwa Gasabo. Ndi inkuba cyane. Inkotanyi bizihiwe. Ubu se ndamenya mukubutse hehe? Twubutse ikigo ni GS, turi abana biga indimi n'ubuvanganzo. Mukazisosora neza, mukazisobanura. Babyita gukina n'amagambo, twiga gukina nayo. Iyo ni mu iyo ngiyo, iyo mu iyo za Gitarama. Iyo ni mu karere ka Kamonyi. Aho iyo ngiyo njya numva ku ijuru rya Kamonyi. Aho rwose. Numva ku Mana y'abakobwa. Hamwe umwami yakandagiye. Ku Mana y'abakobwa. Akaharwarira. Iyo mu mashiro, mu mashaniro. Iyo ni mu mashiro, si mu Koko ni mashiro. ku Mana y'abakobwa. Urabona mushiki wawe wazanye? Uramubona? Ni Ni Imana. umwana wo mu ndimi. Intore itari intoragura amayogi. Ye. Gahunda yanyu ni ugutsinda. Twe dufatanyije tukazivugira inka z'i Rwagasabo. Mukagira uti: u Rwanda umuco w'u Rwanda ntugacuye. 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 Ntunacura tuwusige. Ntugacike. Icyiza rero ni uko muri abajene bizihiwe n'umuco. Iyi ni intambwe ya mbere yo gusigasira umuco nyarwanda. Hari abajene rero bataramenya ko uyu muco nawo ubareba, wumva umuco uri kureba abakuru, kandi ni mwe Rwanda rw'ejo rukwiye kuza. None muzabaho gute umuco waracitse? Mukwiye kuwusigasira. Ntugacike. Mukwiye kuwusigasira kugira ngo utazacuye, kandi iyo umuco umaze gucura uracika, kandi agahugu katagira umuco karacika. Ariko ntugacike. Ariko ndashimye ko mwiyemeje kuwusigasira ukazahora usendereye. Twarawubakiye. Ndabikunze cyane. Cyane, turagushimiye. Reka tumuguha gusezera kuririmbira. None naririmbire u Rwanda rukunda ibyiza, reka. Amata.